wabuza wagurira smartphones nziza zigezweho cyangwa computers speakers zidunda accessories za phones janye na style zawe Gana the new species wabasanga kwa makuza iruhande rwaho binjirira muri parking yaho cyangwa kuri www.thenewspecies.com bakaba bakora na delivery cyangwa bahamagare kuri 0781 4143 ni the new species beyond expectations Inama y'umunsi Ellen yari umwarimu mu kigo cy'amashuri kimwe agakobwa ubona kishimye rwose kadafite ikibazo na kimwe ariko nyamara ababyeyi be bagahora bahangayikishijwe no kuba umukobwa waba akiri singo nta shera afite kandi imyaka imaze kuba myinshi ariko nyamara umukobwa wakagerageza kubumvisha ku gihe kitaragera kandi urugo atari ikintu cyo guhubukira gusa ariko uyu mukobwa akaba afite undi mugabo umusore mama we yamushimiraga cyane Adrian niryo zina rye ni umusore wabonaga kwakuze ariko nanone uturuka mu batajiri mu muryango w'abakire iwabo ni mu batunzi nguwo w'umubyeyi wa Ellen yifuza kumushyingira Adrian na Ellen aba bombi bari bariganye mu ishuri ariko umukobwa uyu niwe musore wa nyuma yahaga tension ntiyabaga mwitayeho rwose habe na gato yari umunyeshuri usanzwe nk'abandi bose kuri ariko nyamara mama w'umukobwa mu rugo niwe wahora guvugwa amumuratira amutaka bidasanzwe mama wati look Adrian niwe mugabo ugukwiriye mu basore bose bari hanze ahangaha kandi rwose aragukunda cyane sinzi impamvu utabibona umukobwa rwose ntiyabyumvaga nta na rimwe yumvaga biza mu bitekerezo bye kwibona ari kumwe na Adrian ariko uko iminsi ishira umuryango n'inshuti ze bamushimira Adrian umukobwa yageze aho ava kwizima amuha amahirwe ababyeyi noneho si ugukunda umusore wendaga kuba umukwe wabo bakuba kabiri mu birori byose bya famiye umusore akabatumiwe kandi akaza yisanga nyuma y'amezi atandatu aba bombi bakundana mu kirori kimwe cy'umuryango umusore Adrian apropose umukobwa in front of her parents imbere y'ababyeyi be The woman's mother immediately jumped up. Nyina w'umukobwa yabaye nk'umeza amababa arasimbuka akoma amashyi avuza induru. Yishima kurusha uwambitswe impeta yararenzwe n'ibyishimo yerekana ko yishimiye rwose Adrian nk'umukwe we mu gihe kiri imbere gusa ku mukobwa we wabonaga nta birenze nta bidasanzwe ahubwo yarameze nk'umuntu uri confused udasobanukiwe neza ibibaye wabonaga atabyumva Ntabwo yari ari kubyiyumvisha ukuntu yambitswe impeta na Adrian. Ntiwabashaga kumenya niba byishimiye cyangwa se ayambaye kubwo kuburuka agira gusa she said yes. Yarabyemeye impeta arayambara. Umugoroba wose bawumaze babahaza felicitation babakomera amashyi babashimira intambwe bateye barya banywa umukobwa akagerageza kumwenyura akanaseka rwose ariko ijoro ryose amaze gutaha yari maze yitekerezaho mu mutima ibibazo byabaye byinshi ati ariko ubundi kuki nabaye ikigo rye nkabyemera impeta sinakabaye nayakiriye rwose undi mutima nawe uti perhaps this is my destiny hari wenda wabona yari yo deste yanjye ari uko nyine bigomba kugenda after all Adrian ntabwo ari umugabo mu burebe inyuma nubwo bwose nge numva ntamukunze numva bidahari numva bitaza nyuma y'iyo meta ubukwe nabwo bwari buteganyijwe mu mezi atatu gusa ari imbere by'umweru bibiri Ellen yicaye mu rugo muri salo afite mashine ku meza imbere ye n'ikirahure cy'amazi hafi aho arimo arareba ku ma websites atandukanye ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye amakanzu meza y'abageni agezweho suddenly mashine y'umukobwa yarazimye agerageza kuyirestartinga arayizimya arayatsa ariko biranga neza mashine iramunanira kandi si kanzu gusa yarebaga ahubwo laptop ye yari irimo n'ibindi bintu byinshi akeneye cyane gukoresha mu kazi umukobwa akoresha telefone ye agerageza kureba ama repair shops ahantu bashobora kuba barepara ama mashini abatekinisiye arababona rwose ndetse abenshi baramwitaba ariko hafi ya bose
Ikibazo yagize ntibakoraga muri weekend. Gusa hari uwo yaguyeho aramuhamagara undi nawe amubwira ko rwose nta kibazo igihe icyo ari cyo cyose yazana mashine ye bakamurebera ikibazo yagize amuha address z'aho akorera. Umukobwa arihuta ajya yahageze atungurwa no gusanga aho hantu agiye gukoresha mashine hameze nko mu rugo rw'umuntu. Ntabwo yari office cyangwa se ahantu mu mujyi ubona koko hakabaye hakorerwa ako kazi. Yumvise bimucanzemo gake ariko kuko nanone yashakaga cyane izo information ziri muri mashine ye umukobwa yarakomeje arinjira gusa icyo yabonye gitandukanye cyane n'icyo yari yiteguye. Umugabo waje kumukingurira wozi na wheelchair yari mu kagare. Tekinisi yamaze kureba ikibazo imashini ifite abaza Ellen niba ashobora kwicara agategereza cyangwa se akaba yagaruka nyuma y'isaha imwe. Ariko umukobwa nawe utumva uburyo bimworoheye yemera gutegereza. Ellen arimo abarira abanyamakuru inkuru y'ubuzima bwe yarakomeje ati arimo afungura mashine yanjye ngo ayikore. Mu by'ukuri sinari ndi kubasha kumukuraho ijisho. Namaze umwanya munini cyane mwitegereza ariko twahuza amaso nkumva ngize isoni mbuzaho nkwirwa ariko nkijijisha nkamwarira muri telefone. Ni umusore ukiri muto ufite imyaka nka 29, 30, 31 gutyo. Nakomezaga kumureba kuko first of all yari handsome, yari so cute, yari mwiza ariko nanone nkumva hari bisa nkaho ari impuhwe mufitiye kuba umwana muto nk'uwo nguwo yagira ubumuga kuri iyo myaka. Nibazaga uko byamugendekeye. Nkumva mfite amatsiko akomeye cyane yo kumenya histoire ye. Menye mu by'ukuri habaye iki? Derek arimo akorogoshora mashine yanjye. Yubu uyu mutwe arandeba ati nitwa Derek by the way. Ndabizi ushobora kuba ufite amatsiko yo kumenya impamvu nicaye mu kagare. Ambwiye gutyo mu mutima naravuze nti oh gosh. Wagira ngo yasomaga mu bitekerezo byanjye. Derek arakomeza ati 7 years ago, my friend bought a new car. Mu myaka 7 ishize, inshuti yanjye yaguze imodoka nshya. Byari ibyishimo bikomeye, twari tunezerewe. So, twagiye kuyimenaho amazi, dutemberera mu mujyi wose, duseka, twishimye, tugendera ku muvuduko utabaho. Cyane ko hari mu masaha y'ijoro, bwari bwije rwose, bisa nk'aho ari twe twari mu muhanda twenyine. Inshuti yanjye rero yari isanzwe izi modoka kandi imenyereye ibyo gutwara, so numvaga ntabwo bamfite na buke. But at one point, my friend lost his control. Nanjye sinamenye uko byagenze. Mu isegonda rimwe gusa, mugenzi wanjye yataye control, yataye icyerekezo, my friend. Nashidutse twembi turimo twinjizwa muri ambulance. Sinari ndi kubasha gusobanukirwa neza icyabaye. Nasaga nk'ubuze ubwenge mo gake gusa. Duke nabashaga kubona, narebye abapolisi ndabamenya bari kumwe n'abaganga baduhagaze imbere, abantu bashungereye, mbese byacitse. Ariko nge sinabashaga kumva neza ko nanakomeretse. Sinibukaga niba hari n'undi twari kumwe. Imodoka twarimo yabaye uburere, hahandi utashoboraga no kumenya ibara cyangwa se ubwoko bwayo. Byari ibyuma bishinyitse gusa. Namaze igihe kirenga umwaka mu bitaro. I was the only survivor but lost my both legs too. Ni njye njyenyine warokotse ariko nanjye amaguru yanjye yombi yarahasigaye. Nabaye deprimé. Narwaye icyitwa depression. Namaranye igihe agahinda gakabije ntabasha kukubwira ngo ubyumve. Ikintu cya mbere kigora mu buzima ni ugutangira gusiba amafoto yose wari ufite muri telefone ufite amaguru kugira ngo ubashe kwakira kwibona mu yindi sura nshya. It sucks, right? It really sucks. Byaramarira gusa kumva mu gitondo nari mfite amaguru nayirirwanye ariko nyuma y'amasaha make nkaba ntakibasha guhagarara. It's unbelievable. Natinze kubyumva. Namaze umwanya nibaza nshaka ikintu cyajya kinyibagiza kwitekerezaho. Gusa sinashoboraga kujya mu biyobyabwenge kuko nari narabonye abo byica bahagaze. Uretse n'ibyo kandi nari mbuze akazi, nta mafaranga yabyo nari bubone cyane ko nabyo bihenda. Natangiye gutekereza ikintu nkunda gukora ku buryo nagikora ntarambirwa.
Nsanga nkunda cyane ibintu byo gukanika, byo gukora ibintu byose elektronike, by'ikoranabuhanga. Telefoni ifite ikibazo y'inshuti yanjye, nayikoraga nishimye kandi nkabona bintwaye igihe gito. Ikindi kandi nkumva ikindaje nshinga atari amafaranga, ahubwo ari ukubona koko nkora telefone bateranyije ntahari, ntanazi ikibazo yagize, nkagishaka nkakimenya nkanagikemura kigakunda. I was really good at computers. Nari nabonaga cyo ibintu by'ama laptop kandi ni nabyo nari narize muri kaminuza mu mashuri. Mu byukuri nari mbishoboye, nanjye ubwanjye mbizi ko mbishoboye. Nguko kuko natangiye aka kazi mbikora nshaka igituma ntigunga, ntihugiraho ngo ntekereze cyane ku kibazo cy'amaguru nari impuye nacyo, kandi ntari mfite ubushobozi bwo kugira icyo ngikoraho. Gusa siniyumvishaga ko ari akazi kavamo umwuga muzima, ku buryo ubu nanagakuramo amafaranga ntashoboraga gukorera nkiri muzima, I mean nkibasha kugenda. Umusore yarangije kumbwira inkuru ye, laptop yanjye nayisa nkaho ikize irangiye, ariko yagombaga no kuyimpanagurira akanagira n'utundi tuntu duke yambwiye ntibuka ayihinduraho ku buryo byagombaga gufata kandi kanya. Derek ati, niba ushobora kuyisiga ejo wasanga byose byarangiye nta kibazo. For the rest of my day, nagiye ntekereza ku nkuru y'uwo musore cyane, ariko cyane cyane nkibuka ukuntu aseka neza, ari mwiza, afite amaso meza. Umunsi ukurikiyeho nibwo nagombaga kujya gufata mashine yanjye. Mu by'ukuri nari nkikeneye, ariko noneho nkumva impamvu zo kujyayo zabaye ebyiri. You get? Ndibuka namaze umwanya muremure cyane ndimo mpitamo agakanzu keza nakwambara kambereye. For some reason ngeze ku rugi ndasona, ariko noneho nkumva ndi nervous, mfite akantu ko kubwoba muri njyewe. Derek yarankinguriye, akingura mwenyura ati, now everything is okay, byatunganye, mashine yarangiye, ubu noneho nta kibazo wajya mu kazi. Ariko Derek mbona nawe atunguwe no gusanga ntihuta nk'uko yabitekerezaga. Narahatinze gato. Derek ati, okay, niba noneho ugifite iminota twasangira icyayi, nanjye sindafata breakfast kuva mu gitondo. Twaraganiriye biratinda, umusore nawe bisa nkaho yari yakunze presence yanjye hafi ye, arantumira ambwira ko niba ntacyo bitwaye muri weekend twatemberana muri parike niba nta yindi gahunda njye mfite. Kuva uwo munsi twatangiye kujya dusohokana kenshi, tugasangira, tukavugana kuri telefone umwanya muremure. Boy, nisanze nibagiwe ko mfite ubukwe mu mezi make ari imbere. Gusa aho nibwo natangiye gutekereza ku mpamvu ubundi ngomba kwimariya na Adrian. Nta byishimo, nta munezero, nkumva simbasha kunezerwa ndi kumwe na Adrian nk'uko numvaga meze ndi kumwe na Derek. Ubumuga bwe kandi ntibwigeze bunkanga na gato, ndetse Derek yari n'umuntu mwiza ufite ubumuntu n'urukundo rwuzuye. Siniriwe nigora mubwira ko mfite fiance, kuko deja nari namaze gufata umwanzuro wo kutimariya na Adrian. Inkuru nyikojeje mama rero ko ntagishyingiwe yaranciyemo gatatu, atiye nta n'isoni uranga umugabo ushoboye wabonamo hazaza ngo wabonye undi byongeye noneho ikimuga. Only a fool can do this. Umusazi wenyine niwe watekereza gutyo. Girl, listen to me. Nyumva neza. Nutabana na Adrian, nanjye nyibagirwe mu buzima bwawe. Mama mbwiye atyo narikanze. Bisa nkaho atabashaga kubyumva, kandi ntako ntari nagize ngo mwereke ko njye na Derek ubuzima bushoboka adafite amaguru. Ariko
ntiyashatse kuntega amatwi. Nabaye mvuye mu rugo gato njya gukodesha ahandi, nkodesha apartement ahantu ngo abanza byakire. Ndavuga mama Adrien niwe sinari kubasha guhura nawe amaso ku maso ngo muhakanire ko nta bukwe buhari. Izo mbaraga sinari buzibone. Gusa I called him just to let him know that I changed my mind. Naramuhamagaye mubwira ko atari we mugabo w'inzozi zanjye. Kuri telefone nti there is no wedding, nta bukwe buhari. Kandi mpita nkupa telefone ngo tutarushaho gukomeretsanya. Numvaga nta rukundo burya nta n'umunezero. Kandi Derrick we numvaga mukunda kandi nawe rwose nkabona bihari nawe ankunda. Nyuma y'amezi atandatu twaje gushyingiranwa. Of course ababyeyi banjye ntibaje mu bukwe. Hari gusa inshuti nke zacu twembi n'ababyeyi b'umusore kandi rwose nta kibazo twembi byaduteye. Nahoraga ntegereje cyane umunsi mama azabasha kunyumva akabona ko ubuzima bushoboka umuntu adafite amaguru. Derrick yakomeje gukora cyane ku makompyuta kandi rwose akaruhuka gake cyane kubera orders nyinshi cyane z'abakiriya bashaka kumuha akazi. Nanjye ndakigishaho nigishaga n'ubundi. Nyuma y'umwaka umwe tubanye nk'umugore n'umugabo, Imana yaduhaye impanga z'abakobwa. For the first time ababyeyi banjye nibwo bageze iwanjye. Ntibahura n'abuzukuru gusa, ahubwo banahura n'umugabo wanjye bwa mbere mu buzima. Uyu munsi ndishimye cyane bitavugwa, nubwo bwose ntabura bakimbwira ko nahisemo nabi. Inama y'umunsi. When you truly love someone, you just do. There is no buts, no maybes, no whys. Iyo ukunze umuntu by'ukuri uramukunda gusa, nta zariko za wenda cyangwa se za kubera ikizizamo. Inama y'umunsi. My people, nitwa Claudette Nsengimana. Uyu munsi rero mbafitiye inkuru nziza. Mwagiye munsaba kenshi kujya mbandikira amwe mu magambo mba nakoresheje mu nama y'umunsi, cyane cyane ariya mvuga mu Cyongereza cyangwa se mu Kinyarwanda, like nk'akantu kagufi ushobora gusigarana mu nama y'umunsi y'iminota hafi icumi ubumaze kumva. Ibyifuzo byanyu rero kuri njye ni nk'itegeko, nabikoze. Ushobora kunkurikira kuri Instagram, ujye muri telefone yawe wandikemo Claudette akadomo Nsengimana ubundi umfollowinge, kugira ngo n'igihe utabonye akanya ko kuza hano kuri YouTube ngo ukurikire inama y'umunsi, ujye ubasha kumenya bimwe mu byavuzwe mu yatambutse, bityo ntusigare inyuma cyane. Kandi ndabashimira by'umwihariko ku rukundo munyere ku munsi. I will never ever take it for granted. Imana ibahe umugisha, ndabakunda. Wabuza wagurira smartphones nziza zigezweho cyangwa computers, speakers zidunda, accessories za phones janye na style zawe? Gana the new species wabasanga kwa Makuza, iruhande rwaho binjirira muri parking yaho cyangwa kuri www.thenewspecies.com. bakaba bakora na delivery cyangwa ubahamagare kuri 0781143. Ni the new species, beyond expectations. Thank you.